mukomere cyane n'umukunzi wanyu makonda baramukije nkuko bisanzwe kuri uyu munsi tariki 30 dusigaje amasaha make cyane ngo zana inzoga nzana yindi ndabizi neza ko ubu nibyo bitaramo biriho niwo mugambi nta kuri benshi ntabwo ari bose ariko birababaje nyine birababaje kubera ko ntabwo nta munyarwanda rukwiye kuba yumva ko iminsi mikuru kuri twebwe ari ugukusanya amayoga iminsi mikuru ari ukwegeranya inzoga ubundi tukabatabane tukaborerwa tugasinda tukibagirwa naho twagiye naho nuko twahageze nicyo kibabaje ndabizi neza ko benshi ntimuribuze kubyakira neza ariko kandi ngomba kubivuga muri make nuko iyo nitegereje nsanga abahutu igihugu cyabo baragifashe twagifatiye mu nzoga no mu ngutiya nta handi igihugu cyacu ni icyo nta bindi kubera ko ubu ndabizi neza ko amasaro yanyu barateguye yateguyemo imivinyo ya indi ihambaye yateguyemo za wisiki zihambaye yateguyemo imitobe y'ubwoko bwose nta kindi kubera ko mwebwe icyo mwari murindire mwaragifashe byararangiye ntabwo rero ndibuze kubatindira cyane ntabwo ndibatindira uyu munsi turavuga kuri icyo kintu inzoga ushaka abahutu rwose intore nuko zitazo zibashakira neza nubwo zihaza gaca ariko ndabihamya neza ko mu birori rwose ubashaka naho ngaho nta handi kubera ko hari igihe wicarana n'umuntu muri kuganira wicaranye n'umuntu ukagira ngo hari ibintu muza kuvugana ugasanga uri kuganira n'inzoga ntabwo ndi kuvuga iby'inzoga kubera ko nazinywa mu basinzi bariho ku isi y'Imana mako arimo ariko mu bantu babazwa n'ubusinzi mako ndimo niyo mweye ntabwo nkwa twatundi twamazo ya ubwo rero ndagira ngo tuganire ariko ntaratinda aho ngaho reka mbahereze ubutumwa kubera ko hari ikintu mako yakozeho kidakorwaho gikomeye cyane noneho arabibazaga ibibazo hari benshi cyane bavuga ati uwo muntu waguhaye mesaje kuri uriya mushiki wacu rwose ndagira ngo nkubwire ko uwo muntu nawe ashobora kuba ari intore no nta kindi tutazavuga dore rero umuntu
ndetse uwandikiwe yabaruwa bwa mbere nawe yayumvise aravuga ati yo baruwa natinye kuyisoma kubera ko nari ngitohoza ariko amatoza narayakoze nibyo byo mwavuze ariko noneho reka nkwereke rero uko abivuga komera mako numvise ikiganiro wakoze uriya mudamu Mireille ibaruwa wasomye yuriya mugabo sekamana ninge yabanje kuyandikira kuri Deroc ninda kuyiha agaciro ayishyira ku rubuga mu byukuri uriya mugabo nge naranamuvugishije kuri message arambira ati niba mbesha uzabaze Mireille icyo apfana n'uriya mudamu wafatanywe kokayine ukuri nuko ari nyina wabo ikindi gikomeye yarambwiye ati uzamubaze uti ko wari warahunze mu banyakibuye mu gihe cyase barenzi akaba nta wundi numwe wigeze atahuka ati wowe ikibazo wari ufite cyarangiye gite kirangizwa nande iyi baruwa yayimpaye hashize amezi arenze atatu nkishakisha ukuri kugira ngo ntazagira uwo mbeshyera ariko mu bujishozi bwanjye numva nta kuntu umuntu yazana umuvuduko ungana kuriya ngo kuko bishe umuhanzi Kizito utari uwo mu muryango we batari baziranye bya hafi ariyo motivasiyo gusa nanjye ndaza gukora ikiganiro kuko abantu bararindagiye mwabyumvise rero mwabyumvise je ntabwo ndi hano kugira ngo mako ngire umuntu mwibasira no kuko turi kwibaza bigenda bite gute dupanga ibintu twatuzi ko twabinogeje tugasigara tubaza ngo byagenze gute ni Pegasus baratwumvise bimeze gute nta Pegasus badushyiraho ni twebwe Pegasus ni twebwe Narabije uriya mugabo arambwira ati baza abantu bari muri Canada niba bazi umudamu witwa Muroro Nkwere bita Muroro Narabije nsanga ni nyina wabo wundi amazi imyaka ibiri arangije igihano cy'imyaka itatu kubera kokayine ushaka kumuvugira we wese azamubaze niba aba bantu bafite icyo bapfana igisubizo uzakiha kuko nange ngira ikibazo iyo umuntu atangiye abesha icyahunze wowe se koko utambeshe ubu umuntu yaza akakubwira ngo ntazasubira i Rwanda yarasanzwe agenda ngo yarakaye kubera ko bafunze damange umuntu twamenye ukwezi nako kutagezeho babandi njya mbwira nkabwira ntutumwa bwa damange mu bugira gute mukanyifatira mu gahanga ntabwo ari uko ibintu tutaba tubizi si uko tutaba tubona ibintu biva niyo bijya mwumva ko ahose nibyagirije turi kwagiriza Mireille ntabwo ubusobanuro bwe turabona simbizi na tuzanabubona noneho musaza we ni intore ikomeye igenda inyuma ya Kagame uzabaza abakirindagira niba aricyo aribyo cyangwa ari ukubeshya iyo foto yaracicikanye mu minsi yashize sinabitindaho ninyibona nzayikoresha mu kiganiro none se mushahidi yafashwe atazize uriya mashamaje avuga wari majoro amuneka kandi ariwe bashinganye ishyaka akimara gufatwa yahise ataha simushinja rwose oya ariko mbona nyuma ya Frank n'abandi batashye abantu bakwiye kwitonda n'abandi batashye abantu bakwiye kwitonda uzambarize abazi major Micombero wo muri RNC wabagari imbere mu bintu byose aho yagiye icyo nakubwira ko nuko nabarije umuntu uri mu buyobozi arambwira ngo yasezeye mu bikorwa byose birwanya leta ya Kigali none se icyo yarwaniraga yakigezeho birashoboka ko yakigezeho kuraje abantu bazageraho bumve gore ndagira ngo mbwire ba bandi bari kukomeza banyikoma dore ngaho bari kumpereza bwa butumwa noneho umushungure murebe ntabwo njye nshobora kugenda mu bintu ku ngo guverinoma yavuze uku ngo aba bavuze uku ngo ngofereme no ngomba kubanza nkareba nitegereza nkareba hanyuma rero njyewe narifite ikiganiro cyo kugira ngo nivugire ku kintu bita vino ni umukobanyi inzoga zirakubaganisha ushukwa nazo ntagira ubwenge mpaye
ngo namakarimo ga ko mu bakunzi ba vino mako arimo ariko mako anwa vino gute ayisangira nande bigenda bite nange kubira kuya nkuwa yihaza ahubwo munyihanganira okay ikintu kimwe nababwira nuko muri urugamba twazanyemo ibintu by'ubujiji no kwizera bidafite aho bifatiye bidafite aho bishingi umuntu akiga imico yacu n'imigenzereze yacu n'ibyo dushaka kumva tugahita tusamira hejuru kandi umuntu afite a reporting ibintu bwacya mukabona muri kubaka ikintu kitavaho kiri nawe kije ndababwiza ukuri ko amasasu yari kuzakoreshwa mu gutabara abanyarwanda muyanywa buri munsi mwara yanyweye Nangwe nari kuzamara imyaka ijana. Nta kindi bitaramo byanyu bigambiriye. Nukunywa no kurya no kwidagadura no kwifotoza nta kindi. Gose, ngiye mko nababwiye mako. Iyo ngiye ahantu mba nagiye no kureba kandi mfite arimo abantu arimo ndashaka kuntumira mu birori ngo ngiye. Buri abantu basa nabi birata nabi. Ngiye mako ikintu Imana yampaye no kureba. Nkitegereza Asha kukano kwa nchira muma aso wangu bitanga kuhorira. Gusa nzi neza ko mva muri Afrika nahagurukanye umugambi umwe gusa. Gute u Rwanda rwa buhoro. Icyo ngicyo ni ikintu ntiza kakanya ndabibabwiza ukuri. Ubwo rero hari igihe abantu bajya banamagaritse inzoga bakagira ngo nta muganga wambujije inzoga, nta dini ryambujije inzoga, ariko nima ari ikintu giye kintera umujinya n'inzoga zirimo. Ubu turi gutakambatera abana bari mu mashyamba hari impunzi zigowe hari abantu bameze gutya ubufasha mu nywa buri munsi ndetse nta nubwo mushobora gutekereza ibyo tuvuga kubera ko buri gihe muba mwasinze 24 hours masaha 24 muba musinze muba muborewe suko ndi kubivuga ntabizi n'ubuzima mbamo ndabuze nta nshuti ngire ya nari kumwe inzoga ndi muri iki kiringo cyo kutanga inzoga mbanzi ko nta nshuti ngira ndavuga iki se abadokotera aho bicaye nta kindi ari kugira ngo ni abadokotera kuko n'abantu bakomeye mu mutwe sanga ni inzoga n'ibigambo bipfuye mushobora kugira umugambi mugeraho ntabwo bashobora kwivangura n'intore kandi arizo zibatereka amayoga kirazira bagasabana mu gihe abandi bari ku gikorwa Na bari gitangaza rero hariho umugabo umwe bita Suleiman Salomo ubakirisitu yarabikoze byose vino yarazinywe ariko icyamuhangamuye ni cyacu byeye sinkivuze nabi kuko kiriya kintu ndagikunda kandi ndacyubasa imeze nk'abandi bagishyiramo turunivise cyangwa se bagishyiramo amashanyarazi wumve ko yari afite ibintu byose ko byagenze inzoga zitwambika ubusa henshi cyane na Dawidi niko byagenze siwo gusa mwari muzi ko inzoga umuhutu ushaka impinduka ushaka ibintu ko inzoga dushatse twajya tuzibara tumara iminsi tuzinywa mu mwaka nabwo twitonze ubishobora yakazireka Mwari muzi ko ya mabanga baba padi basomaga bakavuga ngo hari ngo n'inshuti ye ngo yagiye ngo isanga ngo arananiwe ngo yarashaje mwari muzi ko igihe cyageze Kayibanda none babarangu bitimije ubujugu mwari muzi ko mu kunanirwa kwa Kayibanda wisiki yari irimo byo bavuga ngo yashaje imburagiye yarananiwe nta mutima mu bafite muzi ko n'abantu banywa inzoga bagira umutima mwiza Nabakoze kudeta niho buririye mugani wantunze wa ngonyore. Mwari mubizi neza ko inzoga yaduhemukiye. Yo nindi vuga nti byura bivuga gute makubizi gute ntago twicara gusa. Nuzaje unabitekereza ugasoma icupa ujyuvuga ko iyo nzoga iri kugukora mu nkovu. Musaza Kayibanda nta indi defu yari afite. Bazaje bababeshye. Ngo bace ku ruhande ngo yarananiwe ngo yarabariye n'abantu bize filozofia bazi ukuntu bavuga amagambo bigendera ko bazi icyo bavuze natwe bazi kumviriza rero turagenda twaba ngo yarananiwe gute ko yarari ku myaka yabo nabo bakaba kivuga
agikora politike yarananiwe gute gute yashaje imburage muzare umuntu uminzoga hasasa nkamako unwa ibiyoga bikomeye cyane hari yongera nkagira urwaro abantu bibisikira rwose reka da kandi niyo nzoga nkwa muzabaze abantu ariko nago mfa kwinwa byoze ntanubwo ari wowe wese dusangira cyo nange nshobora kukirata mbabwiza ukuri ntabwo ari ikintu nshobora kwirata ngo ni cyiza oya ndetse binashobotse nazireka burundu umwirabura umushaka mushakire ku nzoga umuzungu arabatumira ngo afite ikirori mugasanga afite icupa rimwe cyangwa abiri ya wine muri abantu 20 nawe twebwe dukora ibirori amacupa akaba angana n'umubare w'abari aho ngaho ukubye inshuro 10 ngo turi gushaka impinduka tuzayishaka gute tuzayishaka gute ibirori byacu byibereye mu nzoga ibirori byacu nta kindi dutaramiraho hari ikintu kimwe Kagame yari yarashoboye Kagame buriya ntabwo yari umunyinzo kuko yari abizi neza ko bahita bamurangiza nawe yazinyweraga zinyweraga mu mwobo muzabikurikirane mu bimenye ntabwo ariko atazinywa ariko sizo yashyiraga imbere nahaba mu rwanya hano ibirori n'inzoga n'inzoga n'intore zikabona aho zica twaboreye twapfuye baduhutuzi badukora mu mifuka batwagaza bagira gute ubwo rero ntabwo nshaka kubatindira nk'uko bisanzwe nagira ngo mbabwire ngo ibirori byose mugiye gukora mumenye ko niba uri kunywa inzoga irenze igipimo cyawe umenye kuri kunywa ayo masasu yari kuzarengera abana b'u Rwanda umenye kuri kunywa inkunga ntabwo mbabujije kunywa inzoga mwitonde kuko ishobora no kukurangiza y'ubwayo hari abazinywa badahebutse n'ibyo kurya umuntu akanywa inzoga tugiye ibyo kurya byarananiye wamuhereza icupa ukabona umuntu abaye umuntu ikibazo gikomeye cyane hari abazishe mbona bapfuye umuntu ukamuheruka ejo yari umusore gasigara umubona umuntu ari kugenda ameze uku nguku ajugumira ubwo rero najya ngo mbakebure mukore iminsi mikuru mu nzo nzoga zanyu ariko mwibuke niyagira umuntu wibeshye ngo akore ku muheto wo kubohora uwibindi ariko ntunywe umuheto ko ndabona ko bimaze kurenga karindwi bimaze kurenga umupaka muri make rero mbagejejeho ubutumwa bwanyu mbahaye icyitonderwa kuri izo nzoga muri kuwo minsi mikuru yewe nzanywa mumaze kuvayo kuko nababwiye ko ndi umuzamu wanyu muri ibi bihe murakoze mugira amahoro y'Imana umukunzi wanyu mako ufite ikibazo wese ku magambo mvuze ajya nyandikira cyangwa se radio se yajya akamvuguruza cyangwa akamamagara kuri telefone gukora ikiganiro akamvuguruza sava nababwiye ko nta kitavugwa hano dushyira ibintu ku mucyo duvana ibintu mu rujijo mukomere mugira amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu mako reka mbasiga nere naka karimbo ngo kazane inzoga nzani yindi kuyu muvandimwe harya ni se batunzi ni inde mwebwe muzi imibare reka nze ndebe ubundi ngashakishe muri studio za mako ubundi nkabashirireho dukomeze urugamba kuko ni dukomeza kwitwara nkuko tumeze bizarangira inkotanyi zamaze kumenya icyo dukunda n'icyo dushaka ubwo rero hari ibyo tugomba kwigomwa kugira ngo turangize uru rugamba murakoze sinema naka karirimbo Stop.